Yesu irahumuriza, izina rya Yesu irahumuriza, izina rya Yesu irahumuriza. Mana ishobora byose, natwe iki gitondo tuje imbere yawe twiringiye imbabazi zawe, twiringiye urukundo rwinshi ugira. Nitwe dukwiye no kuvugisha akanwa kacu izina ryawe risumba uko rivuga, ariko mwami wacu Yesu turaje ngo tubabarire ubwitange wagize ukadupfira kuri ibyaha byacu twese, tubabarire ibyaha byacu. Tendereza Yesu Yesu Imana gwe ga Yesu omusa igon gona nziza nebaza Yesu muro. Yesu ashimwe. Igice cya kabiri tugiye gusoma turagisanga mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11. Turasoma duhereye ku murongo wa 32. Yesu ashimwe cyane. Tugeze rero mu mwanya wo kugira ngo twakirane. Reka nakire abandi bashyitsi mpere ko twari twiteguye kuri uyu munsi. Mbanze nakire pastor turi kumwe hano imbere, yigire hino abibwira nabasuhuza. Mwaramutse neza. Haleluya. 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 Nakoze nyakwa pasiteri kumpa uyu mwanya kugira ngo nsuhuze itorero ry'Imana, kwari ukubasuhuza mu izina rya Yesu. Ariko ngira ngo yanavuze ngo mbibwire, nitwa Pasiteri Peter Zirimwabagabo, ariko uzwi ku izina rya Zedi cyane cyane. Pasiteri Zedi. Ndakijijwe, nkorera umurimo w'Imana muri paruwase ya Remera muri diocese ya Kigali. Imana ibaho umugisha. Hari ukubibwira. Rero munyemerera abandi ngiye kwakira, mbakire muri ubu buryo. Nakire umukuru wa Kristo wagendanye na bano bashyitsi, hanyuma aramfasha twakirira abandi. Yesu ashimwe cyane. Umurimo bampaye uroroshye cyane kuko ngiye kwakira abo twagendanye duherekeje korali, hanyuma korali ifata undi mwanya wayo. Ko mubivuze nyakubahwa pasiteri, abataririmba muri korali mu Gejuru. Ngewe nitwa Pascal Karemera, nkaba ndi umukuru w'abakristo muri paruwase yacu. Ndi kumwe rero n'abavandimwe baherekeje korali. Abandi mwicarire, hanyuma dusabe perezida wa korali anyegere kugira ngo noneho korali adufashe kuyakira. Rero reka nsabe abo dufatanya muri komite nanabashima bajye hejuru. Tugiye kumara imyaka 2 ariko turacyari kumwe, nta uratana muri twe uko badutoye niko tukiri. Muri korali urumva kuririmba, twubundi ubutumwa bwacu tubutanga nyine mu kuririmba. Muraza kunyemerera ubwo butumwa bwacu tuze kubutanga mu ndirimbo, kuko ngiye guha buri umwe ijambo, iminota yaza kutugendana. Reka nkurikizeho kwakira korali yose bajye hejuru babasuhuze. 1 2 3. Mwakoze cyane. Rero turi kumwe, ubwo butumwa bwacu nyine cyane cyane ni mu ndirimbo, tuba twumva iminota yacu myinshi arimwe yaza kuza kuya. Murakoze cyane. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka, nawe inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihinduka,
rihinduka naho inyenyeri yagwa ntabwo rihinduka. Bahuriye muri ntambara n'urunyurane rw'ibibazo bitatworoheye, ariko muri byose twishingikirije ku Muremyi, niwe wadukijije ikigoyi n'imyambi y'umubi. Muri iyi myaka ishize bahuriye muri ntambara n'urunyurane rw'ibibazo bitatworoheye, ariko muri byose twishingikirije ku Muremyi, niwe wadukijije ikigoyi n'imyambi y'umubi. Watubereye ingabo nziza idukingira, wadukijije wa mugome Satani agambiriye kutumaraho. Mwami Mucunguzi, ibi bihe utugejejemo, komeza uyobora intambwe zacu ntituzigera dusubira inyuma. Ibibihe murabibona mute? Birakomeye kandi biteye ubwoba, abantu b'Imana ndabona barangaye, bimeze nka bya bihe byo mu gihe cya Nowa. bagenzi b'ibihe murabibona mute? Birakomeye kandi biteye ubwoba, abantu b'Imana ndabona barangaye, bimeze nka bya bihe byo mu gihe cya Nowa. Ubwo bikomeye cyane, ariko dufite umurengezi, dufite ibihamya ko azaturengera, yatanze amazi mu butayu turanywa. Mu bihe nk'ibya Nowa yaduhishe mu nkuge, inkike z'i Yeriko yaravuze zirariduka. Umwami Yesu yatubereye intsinzi. Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Oh, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Oh, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Iyo Mana dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Oh, dufite Imana ishobora byose, iyo dusenze iratwumva. Nukuri dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana ishobora byose. Amen. Imana ishobora byose. Yesu ashimwe. Ayewe ngira ngo mvanzemwo gahunda, ariko nuko byari bimeze, mu mbabarire. Yesu nashimwe.
nababwiye amazina nk'uko bari babinsabye. Ndi umugabo, mfite umudamu wanjye ntabwo ari umuririmbyi muri korali, nta nubwo yabashije kuza uyu munsi. Hanyuma yambwiye ngo mbasuhuze mu kanya rwose muri iki gitondo. Arambwira ati aba bakozi b'Imana, abo barokore ba Kicukiro, nanjye kuvuga ngo biremera mwakanya kiremera naho, ati bansuhurize. Hanyuma ubwo intashyo zo mu rugo turazitanze, ubwo ninjye na madamu, abana ntacyo bantumye, ariko izanjye na madamu muzakire n'izo ngizo. Hanyuma pasiteri mukuru na timu yose y'abapasitori, mu kanya twari turi kumwe mu Gasenge, ngiye kuva i Remera, nabo bambwiye ngo nsuhuze itorero rya Kicukiro, mwakire izo ntashyo. Imana ishimwe cyane. Dufite Imana rero ishobora byose, niyo tumwe turi ahangaha uyu munsi. Amena, haleluya. Ntabwo ari kubw'imbaraga zacu, ntabwo ari kubw'amashuri wize, ntabwo ari ukubera ikigukoramwo, nta nubwo ari kubwa bosi, ni kubw'Imana ishobora byose. Imana rero mumfashe tuyihe icyubahiro, yagize neza, yagize neza. Imana ihimbazwe. Nimuze dushimire umwami wacu Yesu, ducurange neberu n'inanga, tumuvugirize impundu, tumuririmbire, amahanga yose avuge kuri umwami. Yaturekowe rukwicyubahiro, nimuze tumushime arabikwiriye. Iyo ataba wowe witanze ku musaraba, agakiza kanjye kari kuva he? Indirimbo yanjye yari guturuka he? Si mu bitambo by'intama n'ihene, si mu nyoni ziguruka, si mu bimasa, ahubwo ni imbaraga z'amaraso yawe. Byambura uko nabivuga, nkabura uko nabisobanura, iyo nibutse urukundo wankunze njye birandenga cyane. Dawidi nawe yarabivuze, yibutse imirimo wamukoreye, nari umugeri w'intama mu mwami arahanika araririmba. Byambura uko nabivuga, nkabura uko nabisobanura, iyo nibutse urukundo wankunze njye birandenga cyane. Dawidi nawe yarabivuze, yibutse imirimo wamukoreye, nari umugeri w'intama mu mwami arahanika araririmba. Mwami w'abami, nzahora ngushimira cyane, nari umugeri w'intama, uraza murungira umwami. Nafataga intare n'idubu nkazica kubw'imbaraga umwami wanjye. Uko bizamera kose nzahora ngushimira. Aje kugenda yasize avuze ati bana banjye, nzagaruka mbajyana aho ntimuzabeyo, abazaba bariho n'abapfiriye muri we, tuzazamurwa mu munezero utavugwa. Reka umubabaro ubazasigara ku isi, bene data Imana izavuga, tuzaririmba indirimbo y'amazamuka, tuzacurangirwa n'abamarayika. Ibyo tutarabona, ibyo tutigeze twumva, iryo sezerano turaribikiwe. Urwo ruhisho tuzarusangira, tuzaririmba indirimbo y'amazamuka,
turabikiwe urwo ruhisho tuzarusangira izina ryiza rya Yesu riruhura abarushe ryeyurumubaba rihumuriza umutima karindi wabona hano munsi y'ijuru keretse iry'uwo mwami izina ryiza rya Yesu riruhura abarushe ryeyurumubaba rihumuriza umutima karindi wabona hano munsi y'ijuru keretse iry'uwo mwami nzakurangira atakuzi mwami Yesu mvuge hose izina ryawe nshuti ndahana rudasumba umwami w'abami ntare y'umuryango wa Yuda n'ayandi menshi iby'umurimo bari basoje Yesu nawe yarameze nk'usinziriye umwanzi abacamo igikuba abateza umuraba bose bariheba bati turashize Yesu mumukangure ntabyitayeho bagendaga mu bwato banezerewe bavugaga iby'umurimo bari basoje Yesu nawe yarameze nk'usinziriye umwanzi abacamo igikuba abateza umuraba bose bariheba bati turashize Yesu mumukangure ntabyitayeho Yebaba we turashize mwami turengere kubeshya nabyo biranze mwami tabara Yesu arambura ukuboko abwira inyanja tuza inyanja nayo iramwumvira iratuza Yesu wanyijije Yesu wanyijije Yesu wanyijije Yesu we Yesu wanyijije yanguye mu isayo y'ibyaha anshyira mu rugo rwe nari nduhijwe cyane n'iyi si Yesu yaranduhuye yanguye mu isayo y'ibyaha anshyira mu rugo rwe nari nduhijwe cyane n'iyi si Yesu yaranduhuye uwo mwami arakomeye n'ukuri n'umwami w'amahoro ingoma ye izahambuka izahoraho ibihe n'ibihe kumuririmba kumuhimbaza oya ntabwo bijya bimoza isoni Happy
dushima Imana batugiriye neza n'uyu munsi utugiriye neza Mana utwemereye guterana gusa batubwiye mu mpande zinyuranye z'uyu mujyi n'inkengero zawo duhuriza aha ngaha Imana kandi wa twese dushimiye ko ibyo byose bikoze tukaba twicaye ahantu tukaba dushoje ibiteraniro nta gikuba gicitse